Reka twizere ko mumeze neza aho muherereye mu bice bigiye bitandukanye. Iyi ngiyi ni igihe Spotlight, akaba ari ikiganiro usanga kuri YouTube channel ya igihe Sport. Nge ubasuhuza kandi ugiye no kubagezaho iki kiganiro ni Byiringiro ze. Ndi kumwe na mugenzi wanjye Jado. Dukuze umeze neza? Ntamunabi. Namunabi kabisa. Cyane aramutse ariko ngo biki mudaramutse. Twigeze jambo kuramuka. Waje nabi. Yeah, waje nabi umuntu waramutse. Waramukiye muri vibes nziza yeah, ubundi avuga ko yarose neza. Uyu yarose neza ko ufite morale umva wishimye. Iyo byuki ibumoso ngo waraburi cyane rwose. Nkaho ubwo rero turizera ko nabadukurikije ubwo babyuki buryo bose bameze neza. Ego. Hanyuma kuri uyu munsi navuga ko imikino mpuzamahanga yo rwose ikomeje kwisukiranya nyuma yo kuva ku ikipe y'igihugu Amavubi kuri resulta y'ubusa ku busa imbere ya Nigeria. Abanyarwanda bense ubona ko babyishimiye mu byukuri. Ibyo nabyo twabigarutse mu kiganiro cyacu cy'ubushize, ariko kuri uyu munsi nabwo nundi mukino mpuzamahanga karundura ukomeye cyane hagati y'ikipe ya APR FC ndetse na Pyramids yo mu gihugu cya Misiri. Akaba ari umukino mw'ijonjora rya kabiri rya CAF Champions League, aho noneho ahanga wavuga ko ikipe biri gukomanga ku matsinda nago yabeshya, kuko isezereye indi ihita yinjira igahabwa ibihumbi 700 by'amadolari ya Amerika rwose nk'igihembo cyo kugera muri aya matsinda cyangwa se yo kwifashisha initegura. Hanyuma rero kuri uyu wa gatandatu ekipe ya Peri irakira Pyramide ku isaha y'isaha 12 kuri Stade Amahoro. Numukino ukomeye cyane. Dukuze ejo wari uri ku myitozo ibanziriza iya nyuma APR yakoreye nyine n'ubundi ku kibuga cya Stade Amahoro mbere yo guhereza abashyitsi bayo ariyo Pyramids umunsi wo kuwa gatanu nayo ariho igomba kwitoreza. Ni imyitozo yitabiriwe n'umugaba mukuru w'ingabo z'u Rwanda General Mubaraka Muganga, wanayoboye imyaka myinshi ikipe ya APR FC mu sportif mu by'ukuri kunze kuyiba hafi. Ubwo yaherukaga kuyisura yasezereye azamu abantu benshi, navuga ko kizere cyari gice bitewe n'uko umukino wa mbere wari wagenze muri Tanzania na n'ubu nginero ni yahinde. Ejo ku myitozo byari bimeze bite? Mood y'abakinnyi yari imeze ite? Staff technique nabonye hari n'abafana benshi nabo bari bameze bite? Ariko noneho by'umwihariko gusurwa na General Mubaraka Muganga nabyo ni boost yindi yari ibonetse kuri aba basore b'ikipe ya APR FC muri rusange. Ni ikipe mwabonye imeze gute? Bo ni imyitozo ubwayo kuko urumva APR imyitozo ikoze no muri no minsi ibiri, ni imyitozo yoroheje najyanye nk'iyo bakoraga mu mikino ya CECAFA, kuko ni ikipe abakinnyi benshi basa nkaho bari bananiwe n'umutoza yabigarutseho ku munsi w'ejo. Harimo itsinda rya bamwe bakubutse mu ikipe y'igihugu y'u Rwanda Amavubi, harimo babiri babanzagamo Claude ndetse na Mugisha Gilbert, nubwo abandi wenda batakinaga ariko bari kumwe n'ikipe y'igihugu y'u Rwanda Amavubi. Hari abandi babiri nabo bari kumwe n'ikipe ya amakipe y'ibihugu zabo, ubwo ni Pavel Nzira ndetse na Mamadusi bo naje ku munsi w'ejo. Ubwo akiyongera n'abandi basanzwe bamaze iminsi bakora imyitozo, ariko nka Dawuda yasifuze ko yatagaragaye mu mikino ibiri ikipe yakinnye ya gicuti kubera ko yari afite ikibazo cy'uburwayi. Urumva nawe nibwo agishyira muri rusange. Ni ikipe yakoraga imyitozo isa nkaho yoroheje idakomeye nyine yo kunaniza abakinnyi kugira ngo bitegure umukino wo kwa gatandatu, ariko bajya muri mudu y'uwo mukino. Ni imyitozo abakinnyi babanje gukora inama kuko ngo umutoza yari yategereje ko abakinnyi bose baza toza ikipe ya APR kuva ku isaha y'isaha 11 yicaza abakinnyi ababwira abatoking arabwira byinshi cyane, ababwira ati no mukino ko bimeze byinshi cyane bijyanye no mukino w'ikipe ya Pyramid. Urumva ko yabanje kubaha idonido ati ukuntu magarara, ukuntu dukwiye gukina, ukuntu bakina, byose yabanje kubibabwira kuko ngo yashaka ko baza bose akabivugira hamwe ha mukinnyi n'umwe udahari. Icyo cyabaye ku munsi w'ejo mbere yuko bajya mu kibuga, babonye ko basohotse muri iyo nama bafite morale. Abafana bari baje kuri Stade Amahoro ku bwinshi bazanye n'amavuvuzera kugira ngo babereke ko ikibategereje ku wa gatandatu, ababwira ati turi kumwe namwe. Byose rero byabaye ku munsi w'ejo, urumva ko wari umwuka mwiza biza no kurangira rero rw'imyitozo ari isojwe. Umugaba mukuru w'ingabo z'u Rwanda akaba n'umuyobozi w'ikibahero w'ikipe ya APR FC General Mubaraka Muganga aje aganira n'abakinnyi, nyuma yo kuganira n'abakinnyi aganira n'umutoza. Byose byari bigamije gushyira abakinnyi muri mudu yitegura umukino wa Pyramide. Birumvikana ko mudu ni nziza kandi n'icyizere ni cyose nyuma yo gukora amateka, niko nabyita kubera ko bagasezerera zamu, kubera ko amakipe mu Rwanda si kenshi akora
ama remontada sinzi wenda niba biri ku rwego rwa remontada ariko yo gusezerera makipe yavuye inyuma naga ari kenshi bikunze kubaho hanyuma wenda tugiye mu kibuga gatoya piramide ifite amateka akomeye imbere ya peri umukino nabwo na makipe navuga ko araziranye umwaka ushize bari bari kumwe umukino wa mbere wari ubusa kubusa kuri stade Kigali Pele Nyamirambo undi biba bitandatu kuri kimwe mu Misiri hanyuma n'ubu ngubu nuko nguko ibimeze Apele niyibanza kwakira n'umukino ibitego biravaye kuko umugani muri football cyangwa sahari hose basket nyina bari nota vole nuko nguko muri football ni igitego kiravaye kuko byari bibiri kuri Azam ariko winda Apele uni turayibona muri championnat bivuze ko naho ngaho imugenye ngiye mfite kuri uyu mukino nibyo Apele ishobora gutsinda ariko se irabona imamba ihagije iyijyana mu Misiri kuko twabonye piramide ifite ubushobozi bwo gukubita ikipe ibitego bitandatu yego ariko uretse ko nta mukino usa nkundi kuko yo piramide ariko moje wenda ariyo duheraho nyuma gutsinda Apele bitandatu yajya mu matsinda ariko yavuyemo idashobora kuyarenga karema amakipe asanzwe izatupisa amazembe amakipe asanzwe yo mu karere zo muri Sudani abonye ko nayo byagaragaye ko ari ikipe isanzwe ahubwo hari nk'ikintu kiri psychologique hari nk'impamvu eshanu ngewe mbona ikipe ya Apele ishobora no gusezerera piramide were ku mukino wo ku munsi w'ejo impamvu ya mbere nuko ikipe ya Apele FC uyu ni umukino wa kane ijye gukinira ku mahoro ku kibuga cya Stade Amahoro nubwo abantu benshi bavuze bati kuki ikipe ya Apele bayijyanye kuri Stade Amahoro kandi ubundi sanga gukinira Nyamirambo barabukubashyira kuzuba biba ari byiza ariko ni umukino wa kane ya Apele ijye gukinira ku mahoro ahimaze nta gitego na kimwe irahatsindirwa ko imaze kwatsindira ibitego bitatu yatsinda Police igitego kimwe sina Nazam undi mukino wonganya n'ikipe ya Lyon Sport ikibwacyo kigaragaza ko imenyereye kino kibuga n'abakinyi barakimenyereye umutoza arakimenyereye ni ikibuga gisa nk'aho ari cyabo nkeka ko rino kipe imaze kwakinira igihe kinini nimuko amahoro avuguruwe kandi ikipe irakinira imikino nk'iyo Apele yakiniye kandi kwihakinira ni nakihitoreza icyo ubwacyo kiri avantage kuri ino kipe y'ingabo z'igihugu kuba yabiheraho isezerera ikipe ya Pyramide icya kabiri ikipe ya Pyramide umukino iheruka gukinira hano mu Rwanda abantu benshi barakurikiranye ni ikipe yashoboraga gutsindwa n'ibitego kuko uziko ari igitego n'igitego cyo kumurwiza mu kitaragezemo hari andi makazi Apele yarase kandi ubona ko atari Apele iri ku rwego nk'urwo iyi Apele iriho ni ikipe n'ubundi ano makipe yabara uko nakina hari ukuntu hirezereva mu mukino ubanza ariko iga adversaire ashaka kuvuga ati tuzarangiza ibintu wacu nubwo umwe hari ku hanze hanze rwose yari hanze iyo ukoze ugiye kukacekinga ama umusaruro w'amakipe mu barabo ukareba ukuntu yitwara hanze akina yirezereva cyane akenshi birayahira agakarangiza feri mu rugo ariko ari n'igihe bitayahira kuko ari ikipe zisezererwa zabara mu kino cyiciro za Esperance yageze gusezererwa ikipe yo muri Afrika d'Ouest akakipe kari gasanzwe ko muri Ghana cyangwa azira za Guinea imwe muri izo amakipe ajya sezererwa ari iyo mibare yakoze kuko ni piramide umwaka ushize bwa rubwa mbere giye mu matsinda Champions League ntago twavuga ngo ni ikipe matsinda nubwo ari ikipe ikomeye imaze imyaka 6 ku rwego rweheje nashora amafaranga menshi ariko uko rero ko kwirezereva nkuko yabigenje ku mukino w'Inyamirambo yewe ndigahura na Apele tarite yari cyo gihe cyane cyangwa se yari kifitiye ubwoba bivuga ati ni piramide turi gukina ntibikora no ku munsi ejo nkuko byitezwe izarya ishobora izatsindwa izatsindwa ibitego kandi bifatika hanyuma ikintu cya gatatu ni imyiteguro Apele ifite niyo yari ifite umwaka ushize Apele yagiye gukina na Pyramide isa nkaho ari nk'umukino wari nk'uwa gatatu cyangwa uwa kane igiye gukina muri sezo wari uwa gatatu kuko bari babanje gukina itsinda nabwo rya mbere bakina ndi akipe muri Djibouti ryajya mu Djibouti n'atari Somalia n'akeka bintu nk'ibyo ngibyo kandi akipe kandi gaditka ni ukuvuga ngo ni ikipe yaragize imyitozo mibi kuko abatoza bari bashasha nkuko bimeze ubu ngubu ariko baraje bo basa nk'ubaje buri gihe gito ngo se zitangire ntibabona igihe cyo kwitegura ntibabona icyo gukurira abakinnyi 11 ababashobora kubanzamo abakwicara yari ikipe igihuzagurika itari yibona nyine ko yatangiye kwibona hashize igihe kinini ino Apele no match ishobora kuba ari nk'iya 10 cyangwa 12 kuko hari imikino ya CECAFA 5 ikipe ya Apele yakinnye hari imikino 3 ya gico bajya gukina nka zamu sinzi twabaraga match ya 7 ngira ubwo 7-8 gutyo kandi ubwo urumva anyuzemo azamu nyuma yaho nduva ari na gishuti hakiri imikino ibari gishuti na Marine ndetse n'ikipe ya Mukura bakina na Marine na Mukura urumva ko bamaze gukina nk'imikino nk'imatch nk'iya 10 ahubwo icyo kintu icyo twemeranya cyo Apele noneho kuri inshuro ifite imatch nyinshi kandi none ikiza cyayo harimo mpuzamahanga nyinshi yes harimo mpuzamahanga nyinshi kuko yagirize yakinye muri CECAFA yongereye ya Simba hakongera n'izi za Azam ebyiri urumva ko byibura
nkeka ko umutoza isura y'ikipe nk'amahanga hari 40% arayifite bitanokaye na piramide wenda nubwo yo ari ikipe ikomeye nayo turayigaruka hakaza n'ikindi rero cya piramide ikindi cya kane ubwo cyari ya gatatu cyo ko ifite imyiteguro ihagije no kurusha piramide no kurusha ko yari meze umwaka ushize hari yongera kuri piramide piramide ni ikipe ikomeye nibyo bafite abakinnyi bakomeye benshi basanzwe bazwi ariko by'umwihariko kagira no umutoza ukomeye uyu munyakuru asitoza nabonye none umutoza wa Pedro Arkonovic avuga ati hari iwacu kuko ndabona izi bino bihugu bya hari ikintu cyahoze ari Yugoslavia mbere yuko gisenyuka cyangwa se yari nka leta z'umwe z'ibihugu byitwa abaslave n'ubwo kubuga abaslave n'ubwo kubuga hariya isenyutse havuyemo ibihugu byinshi harimo za Serbia Montenegro Croatia haza za Kosovo agenda zizo na Albania harama nibigenda bivuka byose byabaye mu bihugu bya bita pays balkanique ni naho n'uyu ngo yakomoka basa nkaba bafite imicimwe aba bose busa nkaba bafite imico imwe ariko bavuga ko benda gusa n'abanyafurika aba ba slave nawe yavuze ati hari iwacu ubwo niho mu gace kacu nkuko bavuga muri East Africa ati n'umutoza wubashwe ati yaraje ahita baha imikinire y'abanyaburayi ni ikipe buryo ikina idefendira hamwe ikanatakira rimwe nta mazina akomeye igenderaho ni mpamvu nk'uyu mukobwa manifesto mayera cyagira byabanje kumugora kwibona kuko ikina nka equipe ngurusha ukina nka club nka cyangwa se kuma individu wenda nkuko andi makipe ugenda bavuga ngo afite kana kafite kanaka gusa ibyo ngibyo ifite abakinyi bari ki bayo abakinyi menshi uko biri kose nubwo ikipe ibikina nka club n'ikipe ariko ifite abantu igendera ubwo ni kanaka muri abo rero harimo nkoro musore uyu nguyu wanatsinze iki ibitego bine umukino ikipe yape kuko umukino wa APR hano Kigali nta umubanza wa piramide ntabwo yari yakinye cyane bamushyizemo igihe gitoya basa nko kumutegura kuri byari twavugaga by'abarabo ariko bageze muri retour uyu nguyu Mustafa Fati Muhammad ya atsinda ibitego bine yewe nibigara ko ni byinshi yagiye bigaragara abigira mu ruhare uwo musore ni umusore mu byumweru birishize yaramaze imisi afite ibibazo na piramide yaje Kigali ko abantu bari bazi ko ashobora kutazi Kigali yafite ibibazo byuko yashakaga burya ano makipe azikipe za piramide niza nka zazamo n'iki n'amakipe atagira abafana abantu benshi bayajyamo bakurikiye amafaranga kuko bifite amafaranga kamem na projet akavuga ati reka tujyemo ariko harakakana ko kuvuga ngo gukinira ikipe idafite abafana n'umwe n'igihugu ari amahirwe oya ibitarana kararega ibitarana karavuga ati ari akantu nabo ibaze ko yifuzaga kujya muri Zamareka hari n'umukinnyi wa Zamareka wabitangaje aravuga ati ngiye ndabizi neza ko afati yashaka kuza muri Zamareka ari kibazo koko transfer zabo zafunze ejo kuwa kane ati birababaje ko transfer zigiye kudufungana kubera kutagira ubuyobozi nk'uko bavuga wenda umuntu ashaka kujya muri Lyon Sport birangira giye muri police kubera ko ubuyobozi bwacu butameze neza ati birangiye aducitse ati ko mu mutwe yifuza kuza muri Zamareka umukinnyi kuri urwo rwego warumaze iminsi ameze gutyo mu byukuri ntabwo abari tayari kandi niba kizigenza wino kipe hakiyongeraho hari undi musore ukomoka muri Maroc wino kipe ya piramide nawe wari mu batsinze ibitego ubwo ikipe ya APR yatsindwaga ibitego bine kuri kimwe ku mukino ubanza akaba yitwa Walid El Karti n'umwe mu bakinnyi nabo ngenderwaho nabo akaba atazanye n'ikipe uko nawe n'umwe mu bakinnyi beza yaratsinze igitego muri 6 batsinze ubwo bivuze mu bakinnyi batsinze ibitego 5 umuntu ashobora kutabitega ku mukino ku munsi w'ejo ni piramide nayo iyi nubwo ifite amazina akomeye harimo abasore babiri bari kumwe n'ikipe y'umunyaburukinabe umunyaburukinabe nako uyu mwirabura wagati mu kibuga cyane uziko nabo bushize bamushize amasimbo kuri match abere Kigali ariko n'umwe bakinyi beza kubera aka kantu ko gukina nka equipe arije bata badashyiramo abakinnyi bavuga bakomeye birabura bashobora no kubona kamayeri batamubanjemo nubwo ejo bundi yatsinze ibitego bibiri Kongo Kinshasa ikina na Ethiopia nabazina amwe mu mazina akomeye asa nkaha atari tayari kuri umukino wa APR ibyo rero bikura avantage ikipe ya APR Football Club ugiranyije nuko bimeze ku ikipe ya Pyramid hanyuma rero hakaza ikintu cyanyuma ni umwuka amakipe yombi arimo navuga ikintu cy'atanu mbona APR ishobora gusezerera mu Pyramid bihereye ku munsi w'ejo APR FC iri mu mwuka w'intsinzi niko nabyita hari yo stade amahoro nabonye hateguye ibintu byose bishoboka kugira ngo tokere mwuko kwitaho ubundi kuri match ya kabiri nka APR giye kwikina mu mpuzamahanga ejo bundi amavubi yakiniye hari yo stade amahoro nziza bamaze kumenyera abakinnyi bavuga ati ni wacu reka tuhagira ikirango kubyo nta kipe izahava
yaba ivuye he yaba yitwa gute icyo kintu kiri kuremwa rero mu kipe ya Pirlo nko kurimo ushaka kuba pushinga bagatsinda ino match n'abafana ibyo bateguye byose hakiyongera ibyo bavugaga ko ubuyobozi bwabasuye yo babonye CDS nabo kubiri kose nabo yaba umutoza yaba bakinyi b'abanyamahanga ku banyarwanda bo numwihariko nabo babona ko ari ikintu kirenze avuga ati mugamo kuri ngabo ari hano ewana tujye gukora ibishoboka n'ibidashoboka wari wonya mu post bagiye bakora mu ino minsi abakinyi yavuga ati tuzatsina tuzatsina ko bigenda kose muzaze tuzatsinda ino match noneho ubwo ngubwo umwe kujyana n'ikipe y'igihugu buryo bakinyi ba PL benshi na bakinyi bakinira ikipe y'igihugu amavubi uziko hari umunani bari bagiyemo amavubi ino minsi ari umwuka wo gutsi nubwo atatsinze nka Nigeria burya iriya match yarangiye abantu bumva ko ni nka urwanda rwatsinze niba Claude yarashoboye guhagarika Ademar Lookman umukinyi wa mbere muri Afrika kuri ubu ngubu kuko ntagihindutse rwose nka 90% uzatwara Ballon d'Or ya Afrika nawe wabaye nominated muri Ballon d'Or abo mu Nyafrika wenyine ariko niba Claude yaramufashe wagira ngo uwo ngo yaze akambwira ngo nifati ngura mukanga icyo kintu kikuzamuka bakavuga ati nakagaritse kanaka wowe ni wankanga nuko confidence izamuka uwo mwuka bakinyi ba pere barimo baba bakuye mu kipe y'igihugu n'abasigaye basanzwemo n'ibyo byose biri hanze y'ikibuga byateguye kubafana ku buyobozi uwongera indi boost morale yindi igaragaza ko APR ishaka gukura insinzi ifatika ku ikipe ya piramide byanayifashe ikaba yanayisezerera ubwo narwo twakibagirwa n'agahimbaza musiki nako kazamuye prime yego nako gahita kajya mu 3 eh agizwe mu 3 ni menshi ariko ni menshi cyane kuko ubushize bawe wahebe 500 basezerera ikipe ya yaza 3 by'idolari ni menshi kabisa menshi rwose urumva ko rero wenda iyaperi tunyuzemo na piramide nayo urabona ni bo ntago yakinye round ya mbere ariko yese bushize ntago yarekire ubwo yakinaga na APR gitsinda 6 ariko ejo wundi uziko yahuye n'ino kipe JK yo muri Zanzibar yego nayo ikaba yarayinyagiye cyane kabisa ubwo rero akaba ari ibyo ngibyo gusa nanone turibaza ni ugutsinda iyi match cyangwa ni ugusezerera piramide kobera ko gutsinda Kigali byo birashoboka kuko nanone APR nubwo bimeze gutya ariko si ikipe itsinda ibitego byinshi byo kuvuga wenda ngo urajyana mu Misiri mpamba y'ibitego 3 uzagenda ushaka ukuntu biryamaho 3 wenda bizaboneke umuvuno urabuhuye kumutoza noneho Darkonovic kugira ngo abe yabona impamba kobera ko nibyo ushobora kunganya ariko wagera hari ukanyagirwa nicyo kibazo ngiye naza mungengerega mfite yewe rero ndikuvuga ni APR hano resultate cyo kuba yazibona hano ariko se mu Misiri bizagenda bite ngiye uko mitekereza rero ngiye umunje yaho nzifite ubwo biratandukanye APR iramutse ibonye ibitego bibiri byonyine byabihagije kuba ngiye mbona 75% yageze mu matsinda iramutse ibonye ahubwo impunje nyinzi zifite kubijyanye no kudatsindwa gutsinda ibitego byo bashobora kubibona mara bashobora gutsinda ibitisingomba gutsinda byinshi kuko APR ntago ifite record yo gutsindwa ibitego byinshi cyane cyane kubona abatoza bashyashya ahubwo mfite ikibazo cyo kudatsindwa ntagihera hehe ni APR abo makazi yo make iconceding cyangwa se aba adversaire babona bo bahanganye akenshi byari ikibazo ariyo mpamvu urebye mu mikino nk'irindwi iheruka uhereye ku mukino kimwe cya kabiri cha kumukino wa nyuma na kwa Sekafa umukino wa nyuma Sekafa umukino ubanza wa Azamu umukino wa Simba imikino ibiri ya gishuti ya kimya ubwo ni imikino 5 mu mikino 7 iheruka batewe penalty ngo APR yatewe penalty mu mikino 5 muri 7 iheruka ubundi record ntago ibaho ngo umukino 7 iheruka APR yatewe penalty 5 kandi umukino 5 itandukanye icyo ngicyo kigaragaza ko harimo akantu kakabazo mu bigenda ubwugarize kuko kenshi bavuga ngo ushobora kuba watwibye ntago byahora buri gihe ntago byaba be muri match 5 uje ku match 5 muri zirindwi zegeranye zikurikirana muri zirindwi wakinye 5 gaterwamo penalty bibigaragaza ko harimo akabazo ako ngako ngiye niko kantere munyenye kandi abarabona abantu bazi guprovoka cyane bazi gushaka amakosa bazi gushaka buri kimwe bivuze rero ngo icyo kintu cyo umutoza goma no gukoraho cyane kurushaho kuri wano mamyugaro cyane cyane abakina ku mpande ubwo ni Claude ndetse na Gilbert kuko kenshi n'usanga hakorerwa amakosa nkurikije ukuntu Claude yakinye kuri National umukino we uheruka hari improvement yabayeho ubwo irasaba ko nakagege cyangwa se ubyiringiro wa Gilbert nawe akurwa ku buryo ayo maespace akunda gutanga ayo makosa yato natadakwiye akunda kuba atuma buri gihe APR concede nka penalty buri gihe avaho icyo ngicyo ni bagikemura ndakubwiza ukuri ibitego bibiri bya impambi hagize kuri APR yajyana mu Misiri kuko football ni na kapiteni wa APR yavuze ndetse n'umutoza muri basketball cyangwa mu mikino y'amaboko y'ikipe kurusha
iragutsinda ntabwo avuga ngo mahirwe abari menshi cyane niba tuvuga iki bizwi ko iyi ngiri hejuru yindi bizwi nkuko tuvuga na APR na Pyramid ko nka Pyramid urifata mu kipe atatu ya mbere muri Afrika cyangwa ni kuko ni kipe ishobora guhatana na Lakli ka kurusha na za Mamelodi n'ukuvuga ngo iyo kipe rero muri football kipe ishobora kubikurusha kubera ko football yabaye science na detail twiga ukavuga uti kana kacenda gutya ca hano ukabyiga byose kuburyo kubona iyo mpamvu kubona igitego bigorana ushobora kugenda hariya rwose kuje matirite bakinye bafite bitanukanye n'ubushize abanga bazanye abamenyera gukina imikino mpuzamahanga bakagenda hari abakatsimwa nka biri kimwe match karangira ariko ako kantu kabanza gukemuka nako kuvuga ngo ntidutsindirwe igitego hano mu Rwanda cyane cyane ku ayo gukonsidera mu penalty ya hato na hato amaze kuba nk'umuco mu ikipe ya APR n'icyo kintu bagomba gukoraho ibindi byo bizikora cyane ko ni igitego cyo hanze cyo muri Afrika kiracyabara ubwo rero n'ukwitonda gutsindirwa igitego uri mu rugo muri makereka twe tube duhiniye hano ibi byo rwose ni deba ndende itapfa kurangira ahubwo nyine ubwo tubiharire ku munsi wo kuwa gatandatu ku isaha y'isa 12 APR yakira Pyramide kuri stade amahoro amatike yo yenda gushira rwose bantu mugura amatike muyakomeze muyagure ku yakanyenyeri 939 ubwo nibindi mukurikize amabwiriza ubwo nka IG Sport ibyo murabizi kama kawa kabisa tuba tuhabaye hano kuri YouTube uko muri stade bimeze match ama highlights nibyavuye ku kibuga ariko ubwo ni inkuru ibihari live ushobora kuyikurikira rwose uko biri kugenda kuri igihe akadomu.com hanyuma Jado dukuzereka tumushimire ubundi natwe tuzasubire nyine kuri iyo match dusimire na nuhu ku buhanga bw'ibyuma mukomeze kugira ibihe byiza cyane.